Manayachu, Manayachu, Minha é Baraka. E Diru Mutware, E Teca Dose. Sinzatinha, Sinzatinha. Oh,
baracuranze baracuranze iyo kana satani yaku satani yavuye ayavanga ahantu heza kabisa none turi kubisikana twe tuzamuka tujyaye bara bari kuririmba tena ugenda abundo muririmba ako icyo nzi cyo nanye nzaririmba n'umujyo tuzaririmba gicurangisho nzifuza gucurangiraho nzagicurangira satani yako ahantu hakomeye reba ukuntu duteranye gushya rero imana ikaduterura tukisanga hariya kuririmbana na tukaririmba indirimbo y'umwana w'intama w'imana tukaririmba indirimbo ya mose ubundi nicyo niyo mpamvu duteranye hano ni ukugira ngo nawe izakwimure ikujyana aho badapfa imana iduhane umugisha hamwe n'abera bose hano rero hari abasi tugiye kwakira ariko imana yaduteguriye ibintu batatu nushaka wituze witurize wumve indirimbo wumve ijambo ry'imana hari uwakwishyuje umuntu bishyuje turayamusubiza ntabwo nawe yaba yakwesikorutse kuko nta mabwiriza yo kwishyuza hano ni mu cyumba kitishyurizwamo kuko ibyo twari bwizishyure Yesu yarabyishyuye byose kandi abyishyura rimwe iteka ryose namuze urumva ko ashyiramo n'agafaransa burundu imana yaratwishyuriye idukoreshereza ibitaramo nk'ibi ariko umuntu waje ubabaye hano muri noterane uracyababaye cyangwa watangiye kumva ko hari ibintu imana yakoze sorti mu ruganda rero bakatumanya amasi